Turi mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 si cyumweru gusa ni igihe cy'iminsi ijana ariko nanone gitangizwa n'icyumweru cyo kwibuka uyu munsi muri studio za igihe kacha nakiriye muhanzi Niyo Bosco kugira ngo atuganirize anaganirize urubyiruko muri rusange ibijyanye n'aya mateka kugira ngo barusheho kuyamenya Niyo Bosco karibu mu gihe kacha akoze cyane abanyarwanda muri rusange ndetse n'isi yose turi kubuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ni ibintu bivuze iki kuri Niyo Bosco bisobanuye cyambere ko mu byukuri tutahiranwe n'agahinda no kuvuga ngo imyaka yose ishize igaragaza imbaraga nyine z'igihugu mu byukuri n'icyo zubatse twubatse kuko ibi byose twubatse ni bihagarariye ino myaka 30 ko rero hashize igihe kirekire kingana n'imyaka 30 nuko binagaragara yuko kongera bitashoboka kobera ko haraho byashobotse so bisobanuye ko rero twiyubatse kandi urugendo rugikomeje bizagira igihe none ahubwo noneho tukaba tuvuge indi nkuru itandukanye niyo tuvuga ubu namateka nubundi turi kuganiraho amateka ya genocide yakorewe abatutsi ni irihe somo akwiye kuba yarasigiye urubyiruko cyakwiye gusigira urubyiruko mu byukuri ubundi mu mitegurire no impamvu genocide yabaye nekereza ko ari ukubera ko guhera mu bwana kugeza abana bakuze bigishijwe ibintu bijyanye ni na features nyine cyangwa se ni ibintu bituma genocide iba bakabikorana mu maraso kandi byaroroshye uko wigisha umwana rero kwereka kurano iyo spirit nyine birangira ari na ushyize mu bikorwa babikoze bazi kari biri ngombwa byarurubyiruko rero ikintu rero bisobanuye nuko urubyiruko rufite urufunguzo rwo gufunga igihugu cyangwa kugifungura ari no mpamvu tuvuga ko ari imbaraga z'igihugu nuko bavuga ngo nituba ni urubyiruko rutiza no mateka cyangwa se bitagenze uko byakagenze ngari rwo ruteri ya mbere rwaba noneho intege nyeze igihugu kandi nirwo rwakaba imbaraganyishije igihugu so icyo bisobanura rero ni icyo ngicyo nuko ariko dukeneye gushyiramo imbaraga kugira ngo noneho ya mateka tuyasigasire bitazongera kubaho ukundi ukomoje kukwiga amateka nawe urumwe mu rubyiruko ubundi wa mugani kujya dusangize n'urubyiruko experience cyangwa se unararibonye wowe ni gute wize amateka ya genocide yakorewe abatutsi wigiyemo iki cyo gihe jewe nubundi nkuko ndi numuhanzi biroroha cyane nkenera kumenya byinshi internet we ntarayigiraho access nabyigaga mu mashuri najyaga njya mu nzibutso rw'ubuso rwa Gisozi kumva amateka mu zindi nzibutso cyangwa se ugasangana nabiririmbyeho urumva njyewe nzi ibintu nagiye ni updating ku rwego rushoboka ariko noneho nkumva ubuhamya ababyeyi bakatuganiriza hari henshi wo gusobanukirwa leta nayo ntakidakora kugira ngo tubimenye bihagije uko biri kose ni amateka nk'uko wabyikijeho akwiye kwigishwa urubyiruko impamvu tukivuga ko urubyiruko rukwiye kwigishwa amateka mu myaka 30 byanze bikunze hari nguni bavuga kwita dadiye cyangwa se dafunze niyo nama wagira leta kugira ngo urubyiruko rurusheho kumva uburemere bw'amateka ya genocide yakorewe abatutsi ntabwo nabyita inama leta indusha ubushobozi cyane cyane ahantu hose no mu mitekerereze ubwo ndavuga n'ubundi abayobozi b'igihugu cyangwa se na perezida Paul Kagame nk'uko ari we warubohoye bafite strategie nyinshi zarusha izanjye icyo rero navuga cyose se cyakwitwa inama kuko bakoze byose bishoboka kugira ngo menye ibyo nza aka kanya ahubwo wenda nukomeza kongera ubukangurambaga kuko ntago tura muri abakristu ni bavuga ko nyine ntago turagera aho satani atageze imyambi nubwo rwose haba haratewe intambwe nyinshi ntago ntekereza ko byaba birashira nukomeza ubukangurambaga cyane cyane bagahera mu rubyiruko ariko noneho banabwira n'ababyeyi kuko usanga hari igihe ababyeyi aribo buriya biragoye ko umwana yakumira undi muntu wo hanze kurusha papa we cyangwa mama we ababyeyi nabo bakagerageza bakabwira n'ababyeyi kuko hari igihe
leta ibizi ku rubyiruka y'igo rubizi cyane cyangwa se rwumvise ariko mu byukuri hari inama y'umubyeyi cyangwa se y'undi muntu akomeza kumva itandukanye n'ibyo leta ivuga yego so no gukora ubukangurambaga kuri buri wese akabyumva nk'ibye kuko ibi bitwahuye nabyo byose byagiye bituruka mu narratives twabonye ibyo twabwiwe baka rero ubukangurambaga bukiyongera cyane niko mbyumva mu rubyiruko nubundi twakomeje kuganira ku rubyiruko mu rubyiruko harimo abahanzi bakabinyenyeri za benshi mu rubyiruko nihe myitwarire ikwiye kuranga umuhanzi muri ibihe byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri ibi bihe twibuka genocide yakorewe abatutsi mu gihe kimwe 1994 niho izina ry'abastari cyangwa se nkuko batwita bimera rikabitaranye niho tuberitaranye niyo mpamvu hajya habaho urumuri byo bicana urumuri ubundi nyine nicyo bivuga turitara niho tuberitara rero niho umuntu wese ashobora kutureberamo ubwiza bw'igihugu kutureberamo kutwumva mihumure natwe turi abanyarwanda tugomba kwitabira tukagira n'ibindi bintu twunguka kwa amateka agenda abonerwa ibihamya byinshi ikindi nyine tukahumuriza abantu tukabwira abantu ukuntu ibintu byagenze tukagerageza kubabarana n'abandi nyine tukanabakomeza muri rusange ni imyaka 30 twibuka genocide yakorewe abatutsi uko biri kose hari ubutumwa niyo Bosco yagenera urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange kuri iyi nshuro ikintu nshaka kubwira urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange mu myumvire ihari myiza nge ntekereza ko umuntu wese yakagize nago kwibuka ari inzigo hari abantu babitekereza gutyo kwibuka si inzigo kwibuka ntago wakibuka ikintu kitabaye ikindi uko ugendera ushingira ku byabaye no ku mateka niko biguha kugira byinshi uhindura noneho umuntu wese uzi neza ibintu yaciyemo impamvu yahamya neza ko yakuze ariko byawe natakibirimo kandi ariko yabonye byawe ndi bitamugirira umumara ahubwo abishingiyeho akwiriye kwiga n'ibindi bishyashya kugira ngo abe nawe mushya kwibuka rero ni igikorwa twakagombye gukora twumva ko mu mitima yacu dushaka kwaguka no kutazatuma ibyo twibuka bitazongera kuba nk'ibintu twongera gusubiramo ahubwo wena bibyo dushingira kugira ngo twubake u Rwanda twifuza so harakoze cyane niyo Bosco no kwibuka ku nshuro 30 genocide yakorewe abatutsi ariko nanone no kwibuka twiyubaka niyo Bosco nawe nakubwira nti twibuke twiyubaka murakoze urakoze cyane